Inde shano wakadogo ihute. Ubu ngubu tugiye gutemberana, ariko bwa bugoryi umva, bwa bugoryi urabuzana no turakubitana, ukumva? Uzire ko noneho utazana ubugoryi nka bwa bundi bwa cyagiye. Yego papa, ariko urangurira bombo. Nawe ngo uzabye ikintu, tugende bombo nayiguhe, tugende. Nuko kugutuma ni ngo kwituma. Nari ngukumbuye kabisa bwa. Papa, nizere ko urangurira yabo. What? Jesus is Lord. Chéri, ungobe ukanyihakana none ubwo bura uzi ko utaramuhobera. Reba iminsi tumaranye, amezi angahe, amezi 5 yose nta nuko wamuhobera umwaka ushire. Ca ibyawe ni kabisa birarambiranye niba ari guke. Ngo papa wabyaye ryari sikandi? Ahubwo nanjye ndumiwe ngo papa. Tumishwe n'iki sikandi? Izina papa no mwaryumva kuva mwavuka. Ugiye kumbwira ukuntu byanda nabizi. Oh my God. Chéri, kuzi ko nta guca inyuma, gihe mbyara abana gute? Umwana ubonye urukona ari ikibazo kuba mufite. Wowe wakumva izina ngo papa. Mwana, ahubwo wowe tubwira ukuntu wabyaye umwana. Ndebye uri kuvuga byo none ngo kunyakura ukiga. Muri kumbwira kandi ni ibiki? Gihe sinabyaye umwana, no se hari umugabo ubyara, hari umugabo ujya kugise. Gihe nderinda ntago njya mbyara abana. Ngo 80 cyakoze urebye wakubanga 3, kuko 80 n'abana amaze kubyara ewana urebye yawe wakuba 3. Nange murangabirije 80 se 80 nzuhuje abagore bangahe mu uyu mwanya? Ahubwo chéri umva ibyo nirakushe, uyu musaza wawe sinzi ibyo atangiye kwigira. Hajya ngo ni kambuca wowe akabije. 80 se uyu mwana niwo byaro n'abagore 80. Oh my God. Ahubwo rero mbwira, sibyo? Kumvikane ng'abadini imbuto. Uyu mwana nimugere ikibazo cya mbere si uwanjye, ikindi impamvu amamagara ngo papa niko duhorana mu karitsiye. Kumva ntabwo yabura kuvuga ngo papa, kumva se ibintu bikaze. Edi umuhago genda mu nzu hago nakira abashyitsi kabisa. Ukumva? Ntabwo nabuze ndahari, uretse ko nyine nawe abarimu ntabwo tujya twicara. Aho hose tuba turi mu kazi, kuri interinete za WhatsApp hose turi gushaka amasomo. Rero ibyo numvishije nibyo. Ibikisi kandi? Urabizi maze igihe ngundanye na pasteur. None turazanye numvishe n'umwana ari guhamagara ngo papa. None uriya mwana nuwe cyangwa ni ibihuha ndi kumva? Niba rero ushaka amakuru ya pasteur ngurira kandi ndayaguha yose, umva urataha unyuzwe. Amakuru subiza cyambere n'amakuru nushaka uzane n'agafuka ndatsindagira ukagushyiriremo. Yambwire ndabishaka. Ariko urazana kandi nta kibazo ndakaguhereza, ariko umbwire amakuru yose. Amakuru ngiye kuyaguha, ariko sinzi ukuri bubyitwaramo. Nibura nawe uzuriya gusa, cyakoze niba afite bake 15. Icyambere inzu ari musiye, Ikindi nta n'akazi agira. Abagore bo sinakubwira, dore nawe uriyongeyeho kuvuga ukikanga cyane. Pasenti simushiraga amakenga. Wewe wenda kuzana umwana wa 18. Wabimenye pe, none sinzi aho nderekeza. None simara hino nda ndayijyana, umusaza wanjye atarabyemera kandi nenda no kubyara. Umva rero wararwishigishiye, emera urusome. Oh my God. Ariko ubu ni wowe wigira iki? Aha ni waho gakunze, ugomba gukanda subscribe hano, ubundi ugakanda share hano, ubundi turabakunda. Ciao ciao. Ubundi tukitwikira. Turabakunda cyane, ubundi yari Pasenti Comedy, ubundi ugakanda subscribe, ubundi ukayigira tukazigumana kugira ngo ujye dukurikirana buri munsi. Urumva? Hamwe na Kambuca turabakunda cyane. Ciao ciao. Ubundi tukitwikira.